Ntabwo baza kumu Ya nubwo nigaga se ko ntabonye zero. Uri kubona zeru ukabura ahangaha. Ntabwo Leona, Karame kabiri. ariko inzoga yo mu Kinyaga na kera rero singiye kuyitaka, nawe uraza kuyitakira. Hari mu kigega, ikigega cy'u Rwanda, ndetse hari n'aho bitaga mu kibaza cyaho, ngo cyabanje ko Rusagara yigeze gusa bwasaga ntabwo yigeze hagera. Hakaba umugabo Rwiyamirira yigeze kuba kuhatwara, ariko aturutse ahangaha mu Bwanacyambwe. Rudahigwa yari umwami, uwo mugabo baramubeshyera ibinyoma ko yakosheje, Rudahigwa aramwicaza. Icyo Rudahigwa ukuntu yari imfura cyane mu byumba, amaze kumenya ko bamubeshyeye araza hano amusaba imbabazi. Urumva umwami ujya gusaba umuturage imbabazi aba ari umuntu mwiza cyane. Ati none ko nakunyuze barakubeshyeye, nguhaye ahandi wajyayo? Undi ati mba. Akoma amashyi amujyana i Cyangugu. Ageze aragarama arateta mbere, ati baravuze ngo umwami aranyanga, umuntu wamvanye mu kabindi akanjyana mu muvure, ni ibyo by'iwacu. Ni mumushimire. Ariko rero abacuranzi baho banda batabikora neza, yaba ari nkawe, nuko mbona imyaka nayo ibizana. Ubundi mu Kinyaga haba ikawa, hari ikiri mu si ikawa muhazi. Icyayi igisakura hari icyayi, ikeshi hari icyayi. Inyungu yo ni ikigega cy'igihugu gusumba aho byari ni. Uri umuhanga cyane, nta bundi ntawavuga imfura z'iwabo ngo ivuga byatayibuka. No mu Kingogo ni uko turahazi, nabo ni imfura. Hagira Imana. Aho ngaho ho ni aba Kanimba. Byafata iminsi. Yego. Byafata iminsi. Rero wa muhanga rero buriya aba yiga inkano y'iby'iwacu, ariko arabishobora, ahubwo uze kureba ibikurikiraho ko atari igitangaza. Nari nayitinye mvuga nti ubwo mu Kinyaga ariyo mu Kinyaga. Bishyiramo n'ikawa n'icyayi. Ntabwo ari imwe ya Nzoryo, burya Nzoryo nawe yari uwo mu Kinyaga, ariko ndabona iyi nzoga yari inyuma yacyo sha. Burya n'uwo mu Kinyaga. Oya, no hakurya yaho ni hirya ku uze kuburira. Ntabwo ari iwacu. Isogongere ntaza gusanga ari nka zimwe yabeshye umwami. Oya, iwacu ntibihaba. Ariko uko nyibona aha ngaha ni iy'abagabo. Ikomeye neza, ahubwo gusa ntikwereke ubushobozi bwayo uko bumeze. Umuntu abyumvira muri muzika. Kugira ngo rwose aha ngaha. Yego. Reka turaza kureba. Ntikweretse ibigwi byayo. Yewe, kureba yaba umutobe mwakagira Imana mwe. Oya, ntabwo ari wa wundi usoba inzara, urabishima. Yigeze.